Ku manyoko, ntungarukire mu rugo shama mwandaya, hanze mbonane namwe sha. Cyane cyane ngo byihutirwa. Baba ho kabugira hirya ndeba. Uba uhagaze ahangaha, igira hepfo gato. Reka ikinyawe. Kabare bantu ndebe, kaba ndeba ho. Ho. Utaha ujya he? Hagarara hari aho nkubona hariya. Bimeze ute se? Eh? Ako kuva nk'umuntu ababariye koko. Ushaka nkugurire akantu se? Ngaho sikangurira. Banza umuhobere. Banza umuhobere. Ubwo se- Ye, niga muri senior 5. Na 5 ni ku Kabaka. Kabaka witwa nde weho? Nanjye nitwa Kate. Nice to meet you. Nice to meet you. Ndetse nyine urangurira agace, simbwiye ko ari Ushaka wowe iki? wangurira. Ne ushaka iki? Urumva njyewe ntutajya no kure. Njye mfite n'inzu. Njye hano mfite inzu nyine. Ahubwo niba ushaka akantu bansuye. Njye mvuye ku ishuri, urumva mu rugo iwacu ni i Kigali. Kuba mu cyongera ubundi mu rugo bamaze amafaranga mfite mu rugo, inzoga nizo zuzuye mu nzu. Ibiryo, amafiriti, amakoko, byose. Iwanyu ari Mu rugo. Ndibana, njye ndibana. Izi ni mbaka mu kamobera. Ubwo icyo nshaka cyose ndakibona. Ariko mana we, icyo ushaka cyose, nanjye icyo ushaka cyose nakibona. Ubu mu byose urabibona. Ariko mana, ariko sha urugo rw'Imana kuki? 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 Wambaye ipantaro, wambaye ikariso? Eh? Wambaye ikariso? Ntabwo yawe. Y'umutuku. Mbwira sha. Yego, y'umutuku. Ah we, shaka tukunda kubona nyine, nkunda y'umuntu yambaye ubusa, yambaye umufuka busa umutuku. Ah, bisa neza pe. Bisa neza. Nyine mbona yo muri filime neza neza. Nubonye muri filime Kana Kapuru. Kana Kapuru afite ikariso y'umutuku. Wapi? Mbese ko uvuga ibintu Okay. Ntacyo maga tubigire. Kumva nyimbo zo guhoberana. Akasa. Iyo ari umuntu ungishije guhoberana. Bita mbe Natasha. Ni umuhungu nuko rwagigiriye. Twagiye. Yesu we. Unaseka? Mwana we. Kuko burya ufite n'imbaraga. Tujyane mu rugo. Hmm? Tujyane mu rugo. Mu rugo se? Shabyembe, ni hano hepfo, ni hano hepfo. Ni hehe? Hano hepfo kwa ndahunga pe. Aha se? Iya, ni hano hepfo. Ni uguca hano? Shabyemeye sha. Tugende niba byose. Ariko Imana pe. Witwa nde? Nitwa Keza. Bae, ubundi buriya izina ni ry'umuntu. Izina ni ry'umuntu. Keza, Keza and Kabaka. Is too much. Kandi koko. Ah we. Oya, kone ni hano heza. None se aha ni iwawe? Ni iwanjye. Urakodesha? Oya, kare kare. Uratuye? Njye aha ni ahanjye. Ushaka wanangira umugabo. Muze kandi kuba mfite imfungwa nyinshi, mfite n'abapangayi njye buriya. Ufite n'abapangayi? Abapangayi kuko usanga ari ikibazo. Akomeza neza. Meze neza. Wacyambaye ya kariso? Isura bayishyize. Ah we. Ni karibu. Ni karibu. Ni karibu kabisa. Ni karibu kanze noneho. Injira nta kibazo, ni karibu dore hano buri. Ni karibu we. Urisanga. Acha igikapu. Aya. Ahangaha rero nakubwiraga, urabona haratera hano hantu ni heza. Aha hantu ni heza. Wabibonye bafunze ubu se kirimora. Ugira n'undi muntu mubana? Ahangaha mfite undi muntu tubanamo. Akarata duha umwanya. Ataduhereza umwana nyine atagenda. Mwagiye vuba nyine. Yewe kaba. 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 Ubwo se kiri mu bikira. Noneho niko kaba. Yes. Kosha uri mu biki noneho? Eh. Umuntu asa kuya kanzu uri mu biki? Uri guteka se? Hano muzi ufite umuceri bayanjye. Okay. Umva se. Tasha. Uramuzi se? Niwe nakubwira. Uramuzi se? Urumva witwa Natasha nawe igiye Mwiganye ryari se? Si garata. Okay. Ntacyo. Mwana dumwe twinjira. Ngwino nyine, ngwino mbanze nabwire, ngwino. Ubu uhagaze aha ngaha. Ndaje mbanze ngire ikintu tuganira ni bibi mubwira. Umva nyine. Umva nyine kabaye kwa nyine kumvikana. Umva nyine nkubwire. Ako se Umva nyine ko nkubwire. Umunsi wize. Urakubona se nawe kujya kwiga. Kumva kiriya cyana twahanye piloti ya danje. Kumva twahuye. Oya piloti nyine twahuye. Kumva nyiza naga nyine nibwira ko ariho. Kubiko byanze. Kugiye kwanga. Kakaba wambabariye sibyo basi donda nagupfukamira. Giremo ubu tuvugana. Chérie. Si wagiye. Wow. Ubu tuvugana. Imfe nk'inshuti yawe. Ubu tuvugana. Hanyuma mufitira mu nzu. Cyako cyawe wabaye umugabo agaciro. Nawe wakizanye. Kwese ntakumva. Ubwo rero umva nyine ariko mbabwira ntabwo twabarira hamwe. Kujya kubikorera ntabwo iwacu bazana ibyaha. Ntabwo iwacu ho bazana ibyaha pe. Wapi? Kandi ndabizi mama wawe yagiye gusenga. Wagiye mu gihuru. Yakwibaza kubona mwirariye akaranga mbaka. Kandi noneho nsanze munaziranye sibyo wambabariye. Gira impuhwe basi. Wangiriye kaba. Oya. Kaba. Wagiye turira hamwe kareka twebwe ngo akambere karangiye. Ngo mwakarangije akambere. Kanubone ngiye kaba kanamwumvishije mbere yuko umwumva. Urasetsa. Ibyo ntacyo bitwaye. Ibintu biryoha bisangiwe. Ahubwo se baraza ryari? Mungana n'ubundi birya bisangiye ahubwo niwagire vuba. Sha, ngende umva bari no kunindira. Ndirirwa koko nkwirukanka inyuma. Nayo nguyu se. Nanjye vuga n'igitanda. Ubwo ngubwo nyine nyego kiyangiyemo. Twagiye ngo taha ngubwo. Ariko kaba. Ntabwo wumva mwa. Ubundi kaba kamuhita. Utangiye ibiki wowe? Ese ko mbona tugiye gushwana. Oya. Shira ibintu mutangiye ni ibiki atangira kwikoresha. Kaba. Kaba nyine reka twinjire kumva n'ubundi wowe. Asi ntabwo wamubwiye utamukoraho. Se wagiye nkamukoraho. Ngamubwira. Habona. Igihe twumvikaniye mani. Ndetse ujya kumubita? Oya ntabwo ngiye kugukubita. Ako kaba Ese kabana ubundi reka twabitangiye mbere kumva ko twabitangiye mbere n'ubundi ndetse tukajya mu nzu turi inshuti kandi nawe urabizi ibyabaye. Ariko nimba nakuza ubataka nimba ugiye kujya mu nzu oya basi ntabwo ndi busakuze nako yanjye ugasanga Karuru wakumviye hesha gataka bihorere ntabwo yabizi ntakiba ngubwo wenda sheri bareka ntakibazo ngubwo reka bongera sha iki njira yabanjira uwawe uwawe uyu nguyu nabanze yinjire sheri wawe nabanze yinjire ese wakinjira wowe utabishaka njira sheri wawe niyinjire urabyemeye iki urabyemeye agaswira gira vuba sha cyangwa se ubundi umwe ajya ku wundi undi asimburanwa hari ikibazo se ko ndahera kuri kiranzanye cy'amannyo Kabaka yakinze se aragenda byagenze bite? Kaba Komera mama Kaba. Amakuru se? Amakuru ni meza. Ese usigura inshuti n'akabakabe n'aka kageni kubyiza no kumusura? Mba naje kumusura kugira ngo hari amasomo tuba tugomba kwiga. Wari uryamye ariko? Twari turyamyeho gato ariko nyine twari turi no kwiga. Ahubwo se ugira ngo ubu ngubu amasomo ubu ngubu ariko uvuye gusenga? Mvuye gusenga, hari ahantu hari habaye igiterane niho mvuye. Okay, gusenga ni byiza. Buriya mba ndi guteganya kubwirana kabaka ko twazajya gusenga ejo bundi. Nose kuri kumbuza kwinjira mu nzu yanjye? Yewe ntabwo ndi kukubuza rwose umuntu kaba. Ugira ngo se Apo! Komera komera. Cyabasohotse. Amasomo abamereye nabi. We noneho dufite biology hano mu nzu yaducanze. Physique noneho physique. Awe uve gusenga? Mve gusenga. Nose waje. Utambwiye utujyane. Nuza kanama yakuntumye. Yakubwiye guki? Ariko ubu ngubu mama kaba igiterane kirarangiye. Nose twari gusenga. Cyarangiye saa 11 kuko natinze mu nzu n'abantu baraza. Nese ubu ngubu kanama ajya kumureba cyangwa ubu munsi reka nigende. Umva njye yameza gushaka cyane ngo byiterwa. Kaba. Po. Kaba gira hirya ndebe. Ubuhagaze aha igira hepfo gato. Reka ikinyawe. Kaba. Kaba reba hano ndebe. Kaba ndeba. Po. Kaba. Po. Karame. Utaha ujya hagara hari aho nkubona. Hari aho nkubona hariya. Habaye iki se sheri bigenza bite? Sheri wabonye ndere. Mama wumva. Kaba nkwice. Oya binyita umusobanurire. Uyu nguyu yitwa Divine. Uyu nguyu yitwa Keza. Noneho aba ngaba ni abarimu. Ufite isomo muri physique na bio. Iriya mibare. Ngo ari ibintu kujya tukina turi kwiga kwambara ubusa cyangwa se turi kwidumaguza ibintu. Ese we mana kaba kugeza uza n'abakobwa mu nzu yanjye. Oya ni abari mama kaba ni abarimu. Aba ni abarimu. Aha ni ku ishuri. Aha ni ku ishuri po. Aha ni ku ishuri ku buryo mwifata mukazana abakobwa mu rugo rwanjye. Nyine hari amasomo yari yaducanze ati yari yatubwiye ngo tugire. Amasomo muyiga mwambaye ubusa mwese. Uyu ninde se uwo? Si sheri. Uko unyumva aha ni iwanjye. Akareka abarimu koko abarimu b'iki gihe basigaye bafatirana n'abana. Po. Musubira. Bahamagara abayobozi baze barebe mwana. Kabaka ntunjire mu rugo. Kabaka kumanyoko ntungarukire mu rugo. Sha mwana. Mwandaya mukanze mbonane namwe sha.